ahubwo none ikintu cyanangaje njya kubikora bwa mbere nari mfite umuhungu inshuti yanjye yagiye kungurira indaya. Papa yahuye na mama barakundana barambyara. Yego. Papa agenda ukwe na mama agenda ukwe. Kuvuga ngo urukundo ngo nakundanye n'umukobwa, ikintu twakundaniraga yarazaga tugapanga namubona kumubona setu bikahita birangira aho ngaho. Nubwo bavuga ngo ikuzimu ni habaho, ngewe narapfuye ndongera ndazuka. Ibyo nabonye rero narabibonye. Hano muduteze amatwi ikuzimu ubyango byeme nubwo ngo nago habaho utaranigwa garamye agira ngo ijuru riri hafi. Atashye mu gitondo ndamuhamagata ariko se waje ukansura mwene da. Araza. Kandi ari umurokore. Araza. Yari umurundi kazi. Ari umukobwa muremure mwiza ko kuteye neza ndabagatisha aha ngaha ikintu gitsinda ndamenya ko nakijijwe. Yego. Ari ukuntu umukobwa ubona umukobwa akavuga ati uyu mukobwa ateye neza ku buryo yahagara hariye ukabwira umuntu ufite nk'imbunda kagatira sahari isasu rigaca hagati y'amaguru. Yari aforomye neza ateye neza ndanyira avuga ati kabisa hano ntago ndibacika nzaba nihana. Akuyemo mbona tubere turashinze kandi agiye kumva numva umukobwa atangiye kwihindukiza ajya hirya no hino. Nkabona atangiye ndanabyutse mpita ncana itara mbona atangiye kumira ukuntu ipantaro yikuyemo nirebera n'amaso yanjye. Ni ibintu nje gutanga ubuhamya. Nirebeye n'amaso yanjye ukuzi igikorwa nk'umugabo n'umugore mu cyumba neza ibintu bigatungana n'amavangingo akaza. Narabibonye. Nari mfite icyumba ntabwo naje kugira noneho nanjye icyumba cy'amasengesho mfite abo nyobora. Naje kuba umukozi w'Imana ufatika. Nibwo maze kubengwa n'umukobwa wa gatandatu. Umva nagiye bamwe ndwara bya bindi byitwaga kanzu cisha hasi ahandi ndagarura. Gasaro TV. Abakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze merere impande ndetse tunabashimira mwese mwakoze subscribe no utarayikorana umwanya mwiza nibone ibigano byacu ari byiza. Ndabasuje cyane rero abari mu Rwanda, East Africa ndetse nabo nakibagirwa abantu bari muri diaspora. No kuri nanjye ndabakunda nkuko mudahwema kugaragariza urukundo. Kugira ngo rero mbabwire ngo ushaka indirimbo nziza ukunda indirimbo yitwa Nduwiwe, indirimbo ya kapo nziza cyane ya Letitsa ndetse mugabo yitwa Juma batuye muri Canada. Muraza kumva muri background ndetse nzi ko iri bufashe imitima ya benshi. Kuba yisanga no kuri channel yabo yitwa Letitsa ndetse na Juma, ugakora na subscribe ugasharinga na comment. Undi munsi tufitiye umutumirwa muramubona imbere yanyu agiye kutuganiriza ndetse mvuga ngo ubuhamya bwe cyangwa se ubutumwa uyu munsi azanye ni isomo kuri benshi. Tubahaye ikaze. Natwe turabashimye. Watangira wibwira abagukurikiye Gasaro TV. Murakoze nitwa Nsabimwe Jean d'Amour, ndi umugabo ndubatse, umugabo w'abana 3 n'umugore umwe. Yego. Umupapa w'abana 3 n'umufasha umwe. Abana b'abakobwa ni bangahe ndetse n'abahungu ni bangahe? Abana b'abakobwa n'umwe, abahungu ni 2. Ndakujije. Ya urakujije bagira umugisha wo kubyara ahungu nakobwa. Hanyuma ndamu wenda benshi bakomeje bibaza aho nabanye muri comment ati muzatumire uyu muntu rimwe na rimwe ngendera ku byifuzo bya audience yanjye ariko numva ubuhamya bwawe numva buteye ubwoba. Ndashaka kubwira noneho mbere wari muntu ki ahambere. Reka mbere ya byose naguciye mu ijana reka mbanze shima Imana. Mana yacu turagushimye tuguhereje icyubahiro izina ryawe nirishyirwe hejuru. Aya masaha ngushimiye ko nongeye gukandagira aha hantu, ngushimiye ko wabanye nanjye, ngushimiye ko wagize neza ukarinda n'abavandimwe. Ibyo turabigushimiye. Rero reka ubane natwe kubw'iki kiganiro. Nyemerera Uwiteka n'abagikurikira ubahe umugisha kandi n'iyi televiziyo nayo uyihe umugisha. Ibyo turabigusabye rero ngaho ngwino ubane natwe ni mu izina rya Yesu nsabye nizeye. Amen. Amen.
ari hatari ni hatari mbere ngewe mubona nakoze utuntu tubi twinshi. Hanyuma umukobwa wa mbere mwakundanye nkwibarize ntacyo mwahuriye hehe ndetse nkubwibwira ngo ese wari ugezeje igihe cyo kuba wajya mu rukundo icyo gihe cyangwa se ni amaraso ya gisore ashukana? Jewe buriya ibintu byo kujya mu bakobwa bwa mbere umukobwa nakundanye nawe nari mfite imyaka 19 ariko sinagerageye cyo byo kukubagana wenda kuba naryamana nawe. Oya, ahubwo none ikintu cyanangaje njya kubikora bwa mbere nari mfite umuhungu inshuti yanjye yagiye kungurira indaya Inyamirambo Cosmos. Umuhungu yarapfuye. Nyahagera ko nta kintu nari nzi, mbese nameze nka yambwa icikuru icika shebu zigasohoka. Iyo yasohotse ubwo birangiye iba yabaye igihomura. Nanjye icyo gihe nagiye yo bwa mbere igikorwa kirabaranyigisha uwo muhungu uwo mugabo uwo mukobwa indaya aranyigisha akazi ngamaze kukamenya nanjye mfatiraho. Yego, ni ukuvuga ngo wagiyeyo rimwe turyoherwa cyane rwose. Kari akazi ni hatari. Hanyuma se birangije uramwishyura uritahira? Uwo muhungu yamwishyuye 5,000 kubera iki yari yakujyanye mu ndaya? Urumva we yakundaga kandi yaraba ko hari abakobwa wenda urumva nari mfite inshuti mbi. Yego, undi inshuti mbi igusiga izindi inshuti mbi. Inshuti nziza ikagusiga inshuti zindi nziza. Yego. Hanyuma ingeso yaje gucika, so bavuga ati none kanshake girlfriend ufatika dukundane wenda urukundo rwacu ruzagera ku ntego. Nigeze ngira mu buzima bwanjye bitewe n'ubuzima naciyemo. Cya mbere ngewe navutse nanjye mu buryo bw'urukundo. Papa yahuye na mama barakundana barambyara. Yego. Papa agenda ukwe na mama agenda ukwe. Mama mbyaye nkura nzi ko mama nsiga mu kwa nyuguko nyine wabo kwa nyogokuru. Ngiye nari mfite nk'ibiri ndi mutoya. Ko nabonye namenye ubwenge nyogokuru ari kugenda mbwira ngo bajye gukama ihene, nderwa n'amashunushunu y'ihene. Noneho ndamaze ati se mama, urumva nyogokuru nari nitaga mama. Mama wambyaye ni wowe cyangwa nundi? Hambwira ati ibyo byihorere mwana wanjye. Maze kugira imyaka 3 nibwo namenye, mu myaka 3 n'igice nibwo mama nagiye kwa mbona araje aza narakuze mfite imyaka nk'itatu n'igice 4 gutyo. Hambwira ati mwana wanjye ati nari igiye Kigali gushaka so. Kumbi yagiye Kigali agiye gushaka akazi bahita bamufungirayo. Mbo bite urumva n'ubwo buzima nta rukundo ngiye nigeze ngira. Nta rukundo ngiye nakuranye nimba n'agahinda ngiye. Rwose pe kuvuga ngo urukundo nakundanye n'umukobwa ikintu twakundaniraga yarazaga tugapanga namubona kumubona se tubikahita birangira aho ngaho. Nta rukundo ngiye nigeze ngira. Hanyuma uwo yari umukobwa wa mbere. Uwa kabiri noneho we muzagura ese nawe mwahuye muri bwa buryo ugiye kugura cyangwa se yari umukobwa n'umwe kuri Sky Hotel? Sky Hotel igihe hari gishyushya abagande bari kubyina. Hari niho namukuye, mbese Sky ni nkaho yari mu rugo. Ndashaka noneho ubwo umpe ishusho y'uburyo kimwahuye. Waragiye rero na mukobwa nakuye Sky naramubonye nahamagaye hari umuntu wahakoraga twari tuziranye. Yego. Ndamuhamagara ati se muratangira kubyina asanga yarambwira ati ni 3:00. Ndabwira nge ndahagera noneho ntinze. Sawa. Urumva naho nahoraga nuko ndahagera sakuhagira arambwira ati wabonye agakobwa keza hariya se? Ndabwira ati ngaho se kanshiturire munkureshe ya mvugo yikigiye gushitura. Yego. Ngaho se kanshiturire aragashitura nyine ubwo arakanzanira. Yego. Amunzaniye nanjye ikintu nakoze nahise mwiyemeraho kari agakobwa keza k'inzobe pe rwose nakundaga inzobe mu buzima bwanjye nakundaga umugore w'inzobe. Turaganira mugurira inzoga yaranywaga Vierge
ndayimugura, maze kuyimugurira ndamubwira ati se gutahana nawe nangahe, tujya mu biciro abaremeye ndamujyanye. Noneho mujyanye tugeze mu Nyamirambo, nabaga Nyamirambo kuri 40, abankatishije ahandi hantu mu kabari, turagenda turanywa, tunyweye nsohoka ngiye kwihagarika, ndagaruka nywa ku nzoga yanjye nari nsigaranye, turajyana tugeze mu rugo sinongera nakangutse, n'ubundi umukobwa ari aho ngaho ariko ntageze akazi nkora. Yego, kubera iki nakazi ari wakoze kandi cyakujyanye? Sinzi ibintu yashize mu nzoga nari ndi kunywa bimeze nk'ibinini bituma usinzira nuko akazi kakunanira. Nasinziriye ubutico. Hanyuma umusanze aho rero byagenze gute? Twaraganira, arambwira ngo araza, ariko umukobwa nyuma yaraje turaryamana muri icyo gitondo. Nyuma yaragiye arongera aragaruka, ariko turaryamana. Uwo mukobwa niko byagenze, twararyamanye arongera aragenda. Nubwo ngubwo n'uwo mukobwa wa kabiri, ntabwo ari ubwo buryo. Yego. Hanyuma uwa gatatu rero asa kukubera noneho ikindi kigeragezo. Wa gatatu we yari rurangiza. Ubwo uwo mukobwa twaje guhitingana bakuri bigera kuri. Noneho hari umugabo w'inshuti yanjye, araza arambwira ati hari umupasiteri w'inshuti yanjye uzaze tujye gusenga. Ndamubwira ati reka ntabyo gukizwa ngewe bimbamo. Ndangije ndamubwira ati ntacyo, umunsi umwe tuzaza, kuko nari umusitari, nari mfite amatatuwaje ku mubiri, ese nari umuntu w'umuniga uri aho ngaho, umusitari. Cyambere cyo ngiye nakuze, ngiye narireze, mbese nari papa nka ni mama. Nubwo nari mfite imiryango yarantaye, urabona iyi Gisozi. Yego. Nayibayemo amezi 6. Urumva rero ni ibintu byagiye bimba bitanyoroheye. Umukobwa arambwira ati umukobwa yarambwira ati ndaza kugusura. Aje kunsura nibwo na wa muhungu yampamagaye, wa mundi inshuti yawe. Arambwira ati ngwino tujye gusenga. Nibwo nagiye, arampamagara, ndagenda, tugezeyo nibwo yahise ahamagara wa mugabo w'inshuti ye w'umupasiteri. Nibwo yahise ambwira hasi, yewe arandondora karahava. Abwira ibyanjye byose, bifuti nakoze, n'uburyo ndyamana n'umukobwa w'igikuzimu, naryamana n'umukobwa w'igikuzimu, nubaza biragenda birancangangira ubwoba, ndatitira, ndarira, ndapfukama. Warabyemeye koko ko ari byo cyangwa zavuze ati niwe bya pasiteri? Arangije arambwira ko ngene n'umwemera gato. Arambwira tumva rero nkubwire ikimenyetso Imana imbwiye, atugende munsi y'amatora, urahasanga imisatsi iyo misatsi, ati dere yafashe n'ifoto yawe arayijyana, ugende urebe no mu mafoto, urasanga ifoto imeze gutya na gutya itarimo. Umupasiteri ntiyarazi, ni wanjye mu rugo yari atarahagera, n'uwo muhungu inshuti yanjye nubwo bwose twakundanaga yarazaga tukagera muri salon, yajyaga mu cyumba. Arambwira turahasanga imisatsi miremire igera nko muri 20. Nurangiza urahita uyibona izingazinze imeze nk'ingata. Urabona ino misatsi miremire imeze nka ngo nirihana, ibimanuye ukuntu mbese tuba tworoshye cyane nk'iy'abazungu. Niko yari imeze, noneho ya shokora niko yari imeze. Ndayibona, nyibonye mpita mfata telefone ndamuhamagara ati pasi, ati bya bintu wambwiye uzi ko ari byo? Ya foto ndayibuze, ni ha misatsi ndayibonye. Ati noneho wowe ntuyifate, ntuyifate. Yego. Ndavuga ati reka nyifate hanyuma dusenge. Ati nturi gusenga ze? Ati ntacyo. Abarambwira ati hoya, ati wiyifata reka nze nyifate. Pastor David icyo gihe yari pastor atara bishop, abaraje arayifashe aransengeye, n'ibyo yari yakoze ikimenyetso yambwiye ati uyu mukobwa agiye kugaruka, ikimenyetso nguhaye
aragaruka iyi telefone ifite agatelefone k'akanoke kazamukaga ka kera z'ukuntu bakitaga k'akanoke twari tukimara kuza nari nakaguze mu 70. Ako gatelefone ati cyakoze Imana iraguha igitambo. Yaraje uwo mukobwa ibyo yambwiye kuko byarabaye. Mukobwa yaraje akimara kuhava, yaraje mbona yahindutse, arantuka arambwira ndi ibintu buri mu kujyamo wishinga abantu b'ibigoryi, aranuka ndavuga ati ariko se shiri habaye iki? Ngo yari yambwiye tucishe makeya ati kuko mutarwana, taraza yarakaye ibintu nk'ibyo. Mukobwa araza, amaze kuza abaransomye, arambwira ngo ntacyo reka nkubabarire. Abaransomye tayari hari saa 9 za kumanywa, nongeye kwicura saa 9 za nijoro. Sanga telefone ntayihari, nari nayicangenze. Sanga urugi rurarangaye kandi nabaga mu gipango gikingo. Nangije ikintu nakoze, na simukadi zanjye zose yarazijyanye. Ikintu nakoze ni iki, nahise mbyuka, nahise njya kwa wa mupasiteri. Nibwo nagiye nabwo aransengera, arambwira ati Imana irambwiye ngo nidukora amasengesho y'iminsi 21 kugira ngo ngukure aho bagushyize. Rero hari ibintu tuvuga gutya bakagira ngo ni ugutwika. Njye ntago naje gutwika, ko njye mvuga ibyambayeho. Nabiri yavuga ngo yego yanyigiwe yego naho yigibeho. Ngiye nkurikije ukuntu nari imeze n'ubu nshimira Imana aho ngeze, nshimira mita ndirimba karimba kwa ngo Mana aho wankuye. None se Damu, noneho byaje kugenda bite kugira ngo wa mukobwa mutandukane burundu? Wa mukobwa urumva yamaze kubona ko we yaje abizi, kubera no wa mupaseri yamusengeye, yaje asanga mfite hari umuriro. Mbese yabonye ko yuko ngewe bamaze kubohoza ubugingo bwanjye babukuye kuzimu, nabaye umuntu nyamuntu, kuko yashaka kugira ngo mpindure umusitari, ngo nzajye nanjye njyana abakobwa ikuzimu. Ibyo ni ibintu bibaho, nubwo bavuga ngo ikuzimu ntihabaho, ngewe narapfuye ndongera ndazuka. Ibyo nabonye rero narabibonye. Hano muduteze amatwi, ikuzimu ubyango byeme n'ubwo ngo nago habaho, utaranigwa garamye agira ngo ijuru riri hafi. Ngewe narapfuye ndazuka bamaye aside. Ibyo ngibyo rero ni ibintu mfite ibihamya byinshi cyane. Ni dore wayiguhaye icyo gihe? Akagomba se kare story ndende. Oyiranyuramo muri makeya. Aho ngaho iyo aside bamaye nari maze kubengwa n'abakobwa 6 mbere yo ko nshaka. Yego. Noneho umukobwa wa mbere nibwo we muri izo nshuti ze zamaye aside kugira ngo mfi. Waramubenze ngo we yari afite amakuru ko yuko n'ubundi nawe yabyina gute, nawe yagenda gute nzashakana nawe, kubera ko napiganwaga nawe n'umuntu ndusha amafaranga. None wawe ufite amafaranga niwe wabikoze rero. Ni muri ubwo buryo, ariko Imana ikinga akaboko sinapfuye. Gusa narazahaye n'ubu ndacyafite ibikomere, ariko bishimira Imana ko nabwo yampaye ubuzima. Dukomeze. Hanyuma uwo mukobwa bitewe nuko yamaze kunsengera, nibwo yanciyeho, nibwo yancitse ahita agenda. Agiye ngiye gusenga rero, nagiye mu rusengero. Abavandimwe bakristo bene data, burya no mu rusengero habamo ibyiciro byinshi. Yego. N'abadayimoni babamo, cyangwa se n'amagini abamo. Abaza ashaka, hari ibintu bavuga ngo Arise ngo yajyanaga abantu ikuzimu, ngo uriya mudamu ngo wajyaga ikuzimu ngo hazaga agatwara abantu. Biriya bintu bibaho. Ngewe nakundanye ibintu ngiye kuvuga, njya mbitekereza n'ubwo wabukanyica. Nakundanye n'umukobwa, namusanze ku rusengero. Urumva nari nangiye gukizwa, ariko nakijijwe mbwira Imana ati Imana, dore ikintu cyambase ni ubusambanyi, ukinyize. Iyo nageraga mu rusengero rero nabona udukobwa agatima kakarehariha, nkasenga Imana nk'Imana wamba rukanyiza iki kintu koko kirarimereye nabi. Uwo mukobwa hari habaye igiterane, mba ndamurabatswe.
mwasengeraga muri hedini icyo gihe? Yari Elbeteri, ahantu bitaga kwa David. Bo hari habaye igiterane nawe yari yaje kureba bisanzwe. Bo arangije ndamuhamagara ati witwa nde? Nitwa runaka, amakuru ni meza, mu rugo ni hehe? Arambwiye. Nuko nawe abona ukuntu nari niyambariye, nari narakubitwa ngo mere nabi, nyifite akana ariko kakiri katangiye kugenda kagabanyuka. Bo abona hari numva umukobwa abatangiye mbona naribohoye. Arabohotse arambwiye, aratoboye, noneho turaganiriye. Yego. Kobwa bamaye nimero mu gitondo. Nahatashye mu gitondo ndamuhamagara, ariko se waje ukansura mwene da? Araza. Kandi ari umurokore? Araza. Yari umurundi kazi. Ari umukobwa muremure mwiza ko kuteye neza, ndavuga ati aha ngaha iki ningitsinda ndamenya ko nakijijwe. Yego. Nareba umva ari ukuntu umukobwa abateye ukuri wenda reka mvuga aka kantu. Ari ukuntu umukobwa ubona umukobwa akavuga ati uyu mukobwa ateye neza, ku buryo yahagara hariye ukabwira umuntu ufite nk'imbunda kagatira sahari isasu rigaca hagati y'amaguru. Yari aforomye neza, ateye neza, ndanyira avuga ati kabisa hano ntago ndibacika, nzaba nihana. Umukobwa nibwo twahuye araza, aza yambaye neza cyane pe. Araza ndamwakira, maze kumwakira icyo gihe agakiza neza nkarambika hasi mpita njya kugura. Ngiye nakundaga inzoga za Heineken. Ntanjya kugura ka Heineken, ndavuga ati ndabizi nawe ariho kamwe wana. Urumva agakiza neza nkarambika, urumva nayo simvuga ati agakiza nakarambika hasi ndahita njya kongera kwihana. N'ubundi ntabwo nakizwa neza. Bo araza arambwira ati yaje nka saa 8 saa 9 kuzuba. Araza ndavuga ati sagashati hari ubushyuhe wakwema agashati. Kandi akijijwe. Akuyemo mbona utubere turashinze. Ndavuga hano kabisa, hano kabisa, hano ntago ndi buhatangwe. Ndavuga ati Mana yo mu ijuru we, ti hano iki ni ikigerageza ariko ndemera. Teziko se damu wanyweye inzoga? Terega mwana ati none se ko nyine nashidutse nazinyoye, ngo nagira ngo mbone ibintu mvuga. Mu buzima sinari nzi gutereta, nateretaga ari uko nanyweye inzoga. Ko ntango nari nzi kuvuga. Iyo nashakaga kugira ngo nerete umukobwa mwemeze nanywaga inzoga. Bo nibwo umukobwa yambwiye turaganira. Ndamubwira none se nta kintu wamarira? Ati kandi dukijijwe. Ati aha tituzihana. Ako kanya ibintu byabigiye mu buryo. Ndabikora mbona ni sawa. Ndamushuka. Aranarara ahita ahamagara iwabo aramubwira ati njye nagiye gusura umukobwa w'inshuti yanjye nasanze arwaye none ntago ndi butahe. Ndavuga ati hano tuhagiye gushya. Ndavuga ati hano bitambwira umuhungu twabana, ndavuga ati njye nabonye umushyitsi. Ubushatsi bigiye. Twaga mu nzu y'ibyumba 2. Ndavuga ati umanukanira ibi nibi duteka. Ati sawa. Anawatahana undi mukobwa. Ndavuga ati hano mbese hano hagiye gushyirira ijoro. Igipangu cyose cyari bizi ko umuntu witwa Damuru ari umusambanyi ruharwa. Nakoraga ari mu mujyikarezo yo komercial. Umva bari bazi ko ndi umusambanyi mu ruharwa. Hano mbese ari umugore sinamucaga, nta nubwo namucagaho ngewe. Mbese karitsi ibitwa komercial yari izi ko Damuru mbese ari ruharwa. Bumvishije nanakijijwe, bamwe banga no kubyemera bagati no kubeshya. Bon angije nibwo nagize gutya ninjoro saa 9 z'ijoro, nibwo nagize gutya haba ikintu kitwa ikibazo. Ye kubona umuntu umukobwa yaraye yambaye imyenda yanjye. Nari mfite agapando ka njya ndara ndakamuha korohereye karimo uretse ndakamuha. Nuko ngiye kurambona saa 9 z'ijoro. Yewe iyi niyo ndyamye, ntabwo njya nkunda gusinzira cyane. Ako kana nagiye kumva numva umukobwa atangiye kwihindukiza ajya hirya no hino. Nkabona atangiye, ndanabyutse mpita ncana itara, mbona atangiye kumira ukuntu. Ipantaro yikuyemo nirebera n'amaso yanjye.
ni ibintu nje gutanga ubuhamya, nirebeye n'amaso yanjye uko uzi igikorwa nk'umugabo n'umugore mu cyumba neza, ibintu bigatungana n'amavangingo akaza, narabibonye. Ibikorwa birakorwa birarangira, arazanzamuka mera nk'uwapfuye, arazanzamuka agaruye ubwenge asanga we yari azi ko ari iwabo, asanga turi kumwe, agira isoni n'ubwoba. Noneho barimo kubikora ibyo ngibyo biri kuba, namufashe ku munwa kubera ko yari ari kuvuza induru, kugira ngo abantu batavuga ati umuhungu y'abandi aronga umukobwa w'abandi none aramwishe, mupfuka umunwa. Mupfutse umunwa nibwo uwo mukobwa byakuye, ndareba nyine ubwoba buranyica, ndatitira mbura uko mbigenza. Wa muhungu nawe agira ubwoba, na wa mukobwa baraza, ni ibintu bibaye, basanga ni ibintu ni hatari. Ikintu cyabaye ni iki, amaze kuzanzamuka nibwo namubajije, babandi bose bagiye basubiye mu cyumba cyabo, nibwo namubaje ati mbwiza ukuri, ibi bintu ni ibiki? Arambwira ati reka nkubwire sheri, ibi bintu mfite dusogokuru ubyara mama yarapfuye, yapfiriye i Burundi mbere yuko tuzi nayo mu Rwanda. Ati none niwe ujya unsambanya, tunuka ngo nsangira n'umuzimu kuri gahunda? Ati cyane. Tubu turasangira? Ati cyane. Tubwo iyo wamutanze arampundagura, iyo agutanze mbona amahoro. None se biba buri munsi? None se barakuvuje? Ntako batagize. Birancanga, ndavuga ati ngiye kuzajya nsangira n'umuzimu, kandi nanjye kumwanga, nareba ukuntu ateye neza, nareba ukuntu ari mwiza, nkavuga ati hano ninshaka nzasiga agatwa, ariko ni ahandi. Umukobwa iyo yazaga, mbese twasangiraga numva twasangiraga n'umuzimu w'umugore, ubwo nkaramutanga cyangwa se bakantanga, ubizi neza. Mbizi neza. Nyuma David nanone, Bishop Rwisebura David niko bamwita, yaje noneho kunshaka, afite iyerekwa rya nyaryo. Noneho araza arambwira ati nudakizwa Imana izaguhondagura, nura nawe izaguca ukuguru. Numva birancanze. Burari ibintu abantu bavuga akagira ngo ni brag. Hariho abantu b'ibinyoma, hariho n'abantu bahanuzi b'Imana. Uriya mugabo kabisa Imana imuha umugisha, Rwisebura David, rwose ni umubyeyi mwiza kabisa, Imana imuha umugisha. Nibwo yarambwiye ati ikimenyetso izaguhombya, ibyo ufite byose uzaza. Ndabagatera ibyo ngibyo wibimbwira. Naragiye nakoze impanuka rwose, ngira ikibazo hano ku kuguru, inkovu, mfite inkovu hano, umutsi w'ahangaha wahise ucika. Umutsi wo ku kaguru wahise ucika neza, bajya kundoda kwa muganga, biranga birananirana. Ariko Imana ikinga akaboko, Imana irambwira ngo nzakwikiriza. Ibyo ngibyo rero ni ibintu byagiye bibaho. Uwo mukobwa nawe tuza gutandukana, ngiye kuba i Bugande. Yego. Niho twaje gutandukana. Noneho nubwo buryo nahise ncika, mpita njya kwibera i Bugande. Nubwo buryo nacitse umukobwa wa kabiri. Numva byari ibibazo. Ubuhamya bwawe ko buteye ubwoba? Buteye ubwoba, ni hatari, ariko hamwe no gusenga Imana, uriya nta kinaniye Imana. Hanyuma se umukobwa nyuma ntimwongeye kuvugana? Ese reka, ahubwo niwabo naje kuhamenya neza, nsanga ni no mu gipangu. Nyuma nza kumenya amakuru ko bamutanzemo igitambo, yapfuye. Maze kumenya ntago yigeze apfa. Namaze kumenya amakuru, nsanga bamutanzemo igitambo, nkomeje gusenga Imana. Nyuma naje gukizwa, nubwo nakijijwe ku mukobwa wa gatatu. Noneho
vizavi we twabonanye gutya amaso ku maso w'umukobwa w'igini kangurira byere kama n'amafaranga nabwo kigena n'imvuye Bugande turakubitana nibwo nuwe noneho niwe twatumye bundi nkizwa byagenze gute we yaraje arambwira ati mva n'ikintu ndashaka ko tujyana ahantu turagenda twinjiye ahantu n'ubwo buryo ninjiye sinzi n'uburyo nagarutse ese kubera icyo wahuraga n'amagini gusa n'abakobwa navuga ngo buriya byashoboka ko uhure n'abakobwa bazima buriya ndeka nkubwire icyo wimitse mu mutima wawe nicyo kiwe kubera izangeso z'ubusambanyi kubera ko njye nikundiraga inzobe ariko maze no gukizwa nagiye gukundana n'umugore wanjye mbona ni inzobe kabisa hanyuma umugore wawe mwaje guhura gute rero noneho muri rwa rugendo byaba byose wakoze navuga ngo n'abagore babyihanganira nyuma byaje kuba intambara ndagenda ndakubitwa neza bya bindi bambwiraga iragenda rirasohora ndagenda ndahomba neza burundu ndakizwa maze gukizwa neza maze kugera mu gakiza neza nibwo natangiye noneho nanjye kuzajya nsenga nk'abandi bya bindi byashize ubusambanyi ntabwo nyigira amarari nayo nyigira nsenga Imana neza nk'umukozi w'Imana njya kuvuga ubutumwa ahantu ndi umuvugabutumwa njyana n'umushumba ahantu kuvuga Imana urumva ko ari ibintu urumva ko Imana yari imaze gukora ibintu bitangaza Imana itangira kuma amasezerano mwana wanjye nzagukorera ubukwe nzongera gutya mwatereta umukobwa wa mbere bakambenga kubera ko nari nanutse nari mfite izina maze gukizwa nahembwe izina ryitwa Mukwepa Rupfu urumva kubwira Mukwepa Rupfu ariko nararukwepa byo Mukwepa Rupfu urumva nararukwepa inshuro zinga 3 zose ngiye narapfu abawe inshuro 3 zinarenga nibwo maze kubengwa n'abakobwa 6 nari mfite icyumba cya nabwo naje kugira noneho nanjye icyumba cy'amasengesho mfite abo nyobora naje kuba umukozi w'Imana ufatika nibwo maze kubengwa n'umukobwa wa 6 amora ko yuko nananutse cyane ubu ndananutse kabisa ntabwo ndabyibuha niba nukwera utubazo umuntu aba yifitiye wenda tw'ubukene hari wenda hari igihe kizagera nkabyibuha bigacamo nibwo nagiye guhanurira umugore yibaye ko nazi ko tuzabana ndamubwira ati Imana irambwiye igiye kugukorera ubukwe Imana irambwiye ngiye kugukorera ubukwe ndamuhanura amaze kumuhanurira ndigendera ndamubwira ati uzajya dusenga Imana ariko azaho none muri cya cyumba nyobora umukobwa tukazajya tugenda dukomeza dusengana najya kuvuga ubutumwa ahantu tukajyana nibwo kora yari umuhanzi n'umuririmbyi twamara tunamara kubwiriza namaze kuririmba tukata twitahira ana gahunda nari mfite yo kumutereta umukobwa aza kumbwira ati ariko iwanyu ni he ni wacu nahanati ni wacu se karanga kumbi nsanga ni n'uwacu muri karitsiye imwe twarareranywe ndavuga ati none mbonye umuntu w'iwacu ariko urumva na gahunda nari mfite yo kumushaka abana be yarafite abana ni umukobwa wabyaranye na basazabe yabyaranye na musaza w'umwe bisobanure neza ni musaza w'umwe babyaranye amufata ku ngufu amubyaza umwana wa mbere ababyeyi babyaye bamwe barabizi batahembwe we yarabyaye icyo gihe namaze gukora iperereza ko yarabimbwe namushatse mbizi ko yabimbwiye amaze kubyara umwana wa mbere utwana n'inkurikirane birebye n'inkurikirane nibwo yagize gutya amusanga tanariye yari amaze iminsi arwaye marana n'ingufu afite yarabuze amashereka kuko akunda kubura amashereka n'akana kanjye kabura amashereka noneho nibwo yongeye ahita amufata ku ngufu nta n'uruhara bifitemo nta nubwo yari azi ahubwo ko n'inda yagiye mama we yaje kumujyana kwa muganga asanga bamupimye malariya barayibura bamupimye inda bayisangamo ubwo nyina yamubwiye ati ariko ninde urimo kugutera inda urumva yari yarabihishe mama we
ko yuko musaza we bavukana ari we wamukoreye ayo mahano. Nibwo yahise abivuga gutya, yavuga ati rero mama umuntu uri kunkorera ibi ngibi ni runaka. Ubwo ako kanya imiryango iraterana, uwo mugabo bahita bamuca. Amaze kumuca n'umukobwa nawe yatangira guhura n'ibibazo nk'ibyo ngibyo byose. None nibwo yakijijwe, nanjye nyizwa gutyo tukobatena n'amaho ngaho, nibwo ngiye naje kumenya ko ari umugore ngiye kuzashaka. Sinateye igeri. Naramushatse, niwe turi kumwe tumaze kubyarana akana kamwe k'agahungu. Nukuri. Hanyuma mu rugo muzagura n'intambara rero zitoroshye. Tunyuze muri makeya twibabwiza ukuri. Niyo mbyibutse ngiye numva ubwonko buyaze. Ndwara umutwe umeze nabi, umera nabi, nawe n'ubuzima bubi. Ndamuhari ikigeragezo cyakugezeho mu rugo, wenda twihuse. Mvuga ngo wenda tuzanabasura, kikunanira kwihangana, wavuga ati iki kigeragezo koko ndumva noneho binaniye kukihanganira. Yewe nashatse umugore, urumva nashatse umugore wabyaye abana 2 babyaye na basazabe, nkorana nabo ubukwe. Nyuma y'ubukwe uwamushingiye aza n'abandi bantu cyane bo bamemukiye pe. Uwamushingiye ubwo nukuvuga Marene we, aho yahagurukiye bahise bagera rwose baramemukiye. Kigiye bamaye uburozi. Webwe n'ikikari bakuruzi. Ni ukuvuga ngo nanjye ubwanjye nagiye, ari ukuntu umuntu abivuga bakagira ngo ndababeshya. Abantu benshi hari igihe bagendera uburozi bubaho. Hari uburozi butuma umugabo w'ikijunjame cyangwa se umugore akaba ikijunjame. Hari n'uburozi buba ugatandukana n'umugore neza cyangwa se n'umugabo nta kintu umupfuye ukagenda. Yego. Ngiye muri ubwo buryo, ni muri ubwo buryo nanjye ubwanjye nariye uburozi butuma umugore wanjye muhurwa. Guhurwa umugore, abantu benshi barabizi cyangwa se bajya babyumva guhurwa umugore. Nanjye muri ubwo buryo namonaga nkabona ni ikindi kintu pe, sinkubeshye. Nubwo wenda bashobora kwita bavuga ati se ko ari umukozi w'Imana, ibi n'ibi ibintu byose ari igihe biba kugira ngo baje kumenya cyangwa se ari ibyo Imana ibishaka kukwigishaho. Kuko njye ntago nigeze mbikomantaho cyane, maze kumenya gahunda zose ko zagenze ari umugore wanjye ubimbwiye, maze kongera urumva nahise ngenda, turatandukana, musigira inda y'amezi hafi 4. Ndagenda ngaruka nanone agiye kwa muganga, urumva agiye kubyara. Yego. Ariko urumva ubwo bushobozi nabonaga narabumuhaga, ubwo naburaga nyine kugeza igihe cyaje kubura. Ibyo yari afite byose, intebe, ibintu byose twari dufite byose aragurisha, ashaka kugurisha, arashaka kugira ngo arebe ubundi buzima, arahomba. Biba ngombwa ko yuko duhura n'ibyo bibazo. Ngenda ukwanjye nawe asigara ukwe, ariko tugakomeza komunikasiyo, ariko ntashobora guhura nawe ngo girikire, nta nubwo natumbaga ngera iruhande. Kandi wamufashaga ni ukuvuga ngo muri bwa buzima bwa buri munsi, ariko waramuhuzwe. Naramuhuzwe, urumva hari ibyo nabonaga, naje guhura n'ikibazo mpagarara ku kazi, baranyirukana. Urumva ibyo nagomba kumufasha nk'umubyeyi utwite ntabyo nigeze nkora, ntabyo nabonye. Ubwo abantu bakambwira ati umugore wazakwica, bakama n'ibimenyetso. Kumbi babandi bagiye bajya gusura umudamu w'iwanjye, ababwira ibibazo biri mu rugo, nk'uko umugore, nk'uko wajya kubwira mugenzi wawe ati sha hano dukeneye ibi n'ibi, mbese umugabanya bimeze gutya na gutya. Bimwe by'abagore baganira. Noneho bakahita nanjye bakahita baza bakambwira ati ibintu bimeze gutya na gutya, ati ikimenyetso. Ntago umugore wawe bimeze gutya na gutya, nanjye ngasanga koko nibyo. Kumbi ngewe ndi kugendera mu kigare. Babonye bidakunze bamubutamikano, nibwo nahise mfataho mpita ngenda umugore wanjye ndamutape. Ariko nshimiye Imana ko Imana akoze ibintu bitangaza, nkaba ndi kumwe n'umugore wanjye. Mwari mwaratandukanye mumaze igihe kingana gute niba atari banga mutabana, kubera ubwo burozi bw'abahanuzi cyangwa se bwa bamwe mu bakozi b'Imana? Sha buriya rero navuga se buriya ko ari abakozi b'Imana abo ngabo biyita, reka dukoreshe biyita. So gusa sineshije agaciro ibyabo. Wenda wasanga ari Imana wenda yababwiye yabakoresha kugira ngo tumenye ibiri mu mitima yabo.
uri umuntu ni mugari ntawamenya sinapfubeje rwose no bafite ubahamagaye nimba ari Imana yabahamagaye ngiye narababariye narabariye nkunda kubabarira n'umugore wanjye niyo ngushije ikosa arambwira ati mbabarira nanjye nkamubwira mbabarira buri ikintu cya mbere mu gisenyi ngo nyinshi buriya kenshi iyo mudasaba imbabazi muri abagabo n'abagore urugo nta hantu ruba nta hantu ruva nta n'ahantu rujya umugore wanjye naramubwiye ati se mbabarira umbwize ukuri aratondora byose arambwira ukuntu byagenze numva noneho bindenze ubwonko bwanjye maze kugaruka nibwo ibyo bintu yabimbwiye byose amaze urumva naragiye njya ahantu baransengera bimwe ncisha hasi n'ibindi hejuru urumva naragiye bamwe ndwara bya bindi byitwaga kanzu ncisha hasi ahandi ndagarura ubwo bigenda gutyo maze nibwo umugore wanjye yahise ambwira ati ngiye kubyara muhereza udufaranga nari mfite ajya kugushaka imyenda y'umwana yarazi ko nazagaruka amaze kubyara ambwira ati ngwino nabyaye ndagenda nta mafaranga nari mfite nemera kugurisha udukweto twanjye kugira ngo nkure umubyeyi wanjye kwa muganga neza noneho mwaze babandi bavugaga ko bashaka ko dutandukana mbese bashaka kugira ngo urugo rwacu rutongera kubaho biba ngombwa ko ngewe nemera kwambara iki urugo nibwo muri ubwo buryo nagarutse yego ntabwo biba byoroshye abantu ntabwo byoroshye ari ubuhamya burebure pe ntabwo byoroshye buriya byari kuba byiza iyo ndi kumwe n'umudamu wawe tuzabasura pe tuzabasura ndabibishije hanyuma damu ukimara kugenda ntiwumvishije wenda ufite ipfunwe atese wa mugore wanjye nimba isaha abantu baduteranyije twari twaratandukanye umugore wanjye waranyakira kuko nubwo gatekerejeho atese ntambona nk'umugabo mubi yarambwiye umugore wanjye yaraje ahantu narindi arambwira ati najye kwambona waraje arizanye arambwira ati sheri tuna nije kureba nta kibazo abona ndamusuhuje biramutungura kumva ko yasengaga Imana yarambwira ngo nzamugarura ariko azaza nta kintu afite kandi azaza arwaye kuko afite cya kibazo cy'umutwe ko yanigeze gukora sida ngira ikibazo hafi y'ubwonko ubwo rero iyo bisaba ngewe simba nshaka stress kuko iyo ngeze stress biba ikibazo none aravuga ati Imana iramubwira ati azaza arwaye kandi uzamwakire we noneho bimwanga mu nda amaze kumenya amakuru arapereza asanga ahantu abona aje abonye muhobeye araturikararira ati Imana ishimwe umugabo wanjye rwongera rwagarutse arangije arambwira ati uzaze utsure ndagenda njya kumusura musuye arambwira aranganiriza umugore mbona numva ka kantu k'urukundo kongeye kagarutse yego nkazajya nza ariko nsenga Imana mbwira Imana amakuru neza bundi bimeze bite Imana ikambwira ati mwana wanjye humura nagira ngo nkwigishe ku bantu no ku bantu b'abakozi b'Imana bavuga ngo barankora ariko batankorera none se ngo ndabyumva ko banshukaga none urugo rwanjye bimeze bite ati nta kintu kiri mu rugo rwawe ibyo ubimenye shana n'ubu ngo muzahagere murebe reka muzahagere murebe umugore wanjye yarambwiye ati nararangaye sheri mbabarira yego nanjye ndapfukama rwose ntabwo ati reka nkubwire mugore mwiza w'igikundiro kibasumba nakwegura umutima wanjye wose umbabarire nta mugabo ujya usaba imbabazi umugore ako agenda zigusabye umbabarire naraguhemukiye sinzongera rwose ati ntago nabura kukubabarira kuko nyine namaze kumenya ukuri kuko namaze kumenya ko bakuruzi baguhaye ibindi baguhaye mbese amakuru yawe yose ndayafite nta kintu cyatuma nakubabarira ndavuga ati nimba ari uko bimeze Imana ishimwe nubwo buryo nagarutse mu rugo mubanye neza nta kibazo tubanye neza ntacyo nshinze Imana nisheri ishusho ubu nshatse nanamuhamagara ukanuba ahita avuga ati cera ugeze banguka ni ukuri reka mbabwire ngo satani ntazongere kwivanga ikintu navuga abantu turi babi nk'ubu hari abantu bajya ku makomanteri ngo umugore wawe wabyaranye na runaka oya kandi waramukunze ubizi namukunze mbizi kandi ndanamukunda niyo turi kumwe ndanabimwereka ko tugukundana
ko usibye ubukene bumereye nabi yo bundi nari naravuze ko nimbona amafaranga mbese agahinda yari yaragize kose mbese nashaka kumenya amakuru naramusohokanaga nkamubwira ati mbwira ni iki kintu kiri mu mutima wawe wumva kitagenda neza ngo tugicocere hano dutahe akambwira nubwo buryo nibaniye n'umugore wanjye niyo mbonye n'ikiro cy'ubugari tugishyira hariya twamara kukirya nkamubwira ati hari ikintu harya hari kosa ufite ati ndumva nta kosa ufite mbere yo kuryama ndumva nta kosa n'uyu munsi wankoreye ati nanjye ahubwo njyewe nakurakaje ahubwo mbabarira nubwo buryo mbese twibaniye mubanye neza cyane tubanye neza rwose hanyuma damu karame wenda dusa n'abagana ku musozi w'ikiganiro ukisangira na shushu wawe yego hari isomo wigiye muri ibi bintu n'iriya somo wakuyemo byibuze ukavuga ati nyuze mu buzima bubi bwo kuba ntarezwe n'ababyeyi nongeye nyuze muri bwa buzima bwo kuba reka mvuge ngo ikirara mu isi nkundaye n'abakobwa rimwe na rimwe wenda wari no kubakanduramo na sida ariko wenda Imana yarabikurinze cyane mbese hari isomo wigiyemo rikomeye n'iriya somo wigiyemo kore amasomo menshi ra biragoye bo isomo mu ncamake isomo abagabo bose yaba basabaga imbabazi abagore babo isomo ryiza cyane yaba basabaga imbabazi abagore babo buriya ikintu namaze kubona ngenda niga mfata buriya urugo kugira ngo rusenyuke kenshi mwebwe babiri nimwe murugiramo uruhare icya mbere buriya umugabo niyo umugabo urakora ukuntu umugabo aca inyuma umudamu we ariko buriya akabimenya bwira umugore ati mbabarira buriya abagore n'abana beza cyane Imana yaremye abagore Imana yarakoze rwose abagore n'abana beza rwose iyo Imana itajya kurema abagore ntabwo tuba mbese twari kuzimarira iki mbese umugore agushyira kuri gahunda umugore niwe ukiri urugo kuri gahunda mbese Imana yarakoze ko yarahaye ubwenge abadamu rero umudamu iyo ubwenge nakoshije iki mbabarira umugore arakubabarira nawe iyo agushije ikosa akakubwira ngo mbabarira ikindi cya kabiri irindi somo kutizerana burya umugore n'umugabo iyo batizeranye umwe agahisha undi aho ngaho nta kintu nta kintu ntago bivamo ruba rwubakiye ku musenyi rwose ariko rero wa mugani niba ryaje avuga ngo hari inzu yubatse ku rutare no ku musenyi wa wundi wubatse inzu ku rutare rero niyo umugabo abyutse mu gitondo erega ari umuntu wavuze ngo umugore iyo abyutse mu gitondo abaza umugabo ati sheri mbyuke yaravuze ati sheri mbyuke se umugabo ati byuke cyangwa se akavuga ati wapi kabisa ongera uryame buriya n'umugabo nawe yakagobye kubwira umugore ati sheri mbyuke se umugore akavuga ati reka ahubwo agaruka umfumbate aho ngaho bundi reka mbabwize ukuri bundi naje gusanga nsanga ijuru rito n'urugo mbese ni urugo rwawe mbese nasanze iyo ufite urugo rwiza ijuru waritashye ariko wageze urugo rubi urugo rutwanagereza rero ayo masomo nakuyemo ni ukuri nayo ngayo kabisa nayo ngayo amasomo aranakomeye kandi arimo ubwenge bwinshi cyane rwose hanyuma hari umuntu wenda uri kukureba hano ushobora kwibaza ese washaka Adamu yamubona ati icyakoze nta WhatsApp nigirira kwa kundi bavuga ngo nifite WhatsApp reka ni gatushe nigirira ubwo mbonera kuri 0782796512 aha ngaho niho wambonera yego ni ukuri Damu karame reka ngushimire cyane ubuhamya bwawe reka mvuge ngo burakomeye kandi ariko nanone burimo isomo rikomeye mu ngeri zose isomo nk'abasore bashobora kuvuga ngo njye ntabwo nashaka umugore wabyaye nagira ngo mbwire abasore cyangwa se n'abakobwa yego naje gusanga umugabo witwa Yosefu yashatse umugore wabyaye
bundi nitwe bundi gutuma umukobwa avuga ati sinashaka umusore wabyaye sinashaka umukobwa wabyaye rero ni ibintu nagira ngo mbabwire ayo ngayo ibyo ngibyo ntago ari byiza kuko ntiwamenya umugisha uturuka nk'abo bana wari umusambanyi ntari narabimubwiye uburyo naciye ibintu abizi yego bamubwira ati umugabo wawe uzamushobora ariko nimba ari umugore umamiriza avuga ati umugabo wanjye si umusambanyi si umuhehesi njye niyo ngiye kuvuga ubutumwa ndavuga ati mva mwa bakobwa mwe ntunyirateho numeze gute njyewe ntago wanshagaho ariko narabatuwe narabihaze njyewe nawe n'ikigero n'ingaruka zawe ukuntu njyewe napimwe n'abakobwa bakaza nkabakiyambura ubusa imbere yanjye bakangubita baje mbese baje kumpima ngo barebe ko nakijijwe akiyambura ubusa nkabona rwose gahunda nkavuga ati bari bangahe napimwe n'abakobwa 4 kandi bibizungereza mwari muziranye ubwo ari abajamante bawe oya kandi abo ngabo basanzwe banakijijwe reka twese nagariko dukijijwe nzagaruka mbabwira ukuntu none nasezeranye bakanyamburaho ibyuma mu rusengero natanze amafaranga yanjye hanyuma mbese si tugakoresha umunwa kandi nageze nshaka na mikoro nukuri reka nkubwire ngo ni mu rugo uzagaruka ubuhamya n'uburebure cyane uzagaruka mu rugo yego ni ukuri kw'Imana mwebwe muzaza mu rugo ariwe muzaza vuba cyane yego hanyuma reka ngushimire cyane damu nkubwire ngo ukomeze mu gakiza ndetse wigishe n'abo basore bose bumva ko bidashoboka byose birashokana wavuye ngera nkumvishe ihanira ubwoba ni kure koko ariko Imana yadukuye kure kandi ukomeze wubaka urugo rwawe rukomere na madamu wawe ndetse unamudusohoreze Imana ndikubwira Imana yo mu ijuru ndikubwira Imana yo mu ijuru naje nyibwira ati ngiye hariya yego sanga kabisa ari akantu wasize mu rugo nukuri mbese nubwo buryo mba nibane iyo tubuze byo kurya turiryamira twawe n'ibyo kunywa tukikundanira nubwo buryo Imana ibahe umugisha kandi nishimiye kubana namwe tuzongera dusubire ariko Imana ikomeze ibagure nukuri nishimye madamu nawe twajyanye ikiganiro ahubwo ariko nanatunguwe cyane nuko ari uriya mubyeyi mwiza twaganiriye ukimbwira ko ari we mudamu wawe mudusuhurize cyane umutashye ndamusuhuza Imana ibahe umugisha nawe Gasaro TV.